twese tuzi ko Kristo ubwo yari hano ku isi ntago yigeraga yaka amafaranga abantu, ariko abantu bakiyita abakozi b'Imana muri ino minsi bakavuga bati mutanga icy'icumi, udatanze icy'icumi ntibishoboka. Kuki abita abakozi b'Imana bakamana amafaranga? Niyo mpamvu njya mvuga nti njye nyasaba Imana nti Imana uzamura urusengero ruzaha abana amafaranga, ntuzamura urusengero ruzakabana amafaranga. Niyo mpamvu rero kubw'ibyo nubona umuntu wita umukozi w'Imana utunzwe n'icyacumi gusa adakora, uzabikemange, kuko umuntu ndumva atazabakorera Imana by'ukuri, cyane cyane ko hari n'abatekamutwe benshi bateye bagamije gucyucyura abantu twabo. Ikindi maze iminsi nitegereza nkareba, wagiriwe impuhwe, ukagirirwa ubuntu n'Imana ikakwereka ukuri, ikaguha agakiza, ijambo ry'umwimerere, nk'uko iyi cano yitwa ijambo ry'umwimerere. Iyo ubwiye abantu ngo muve mu buyobe muze mu gakiza, muze mu kuri, ugakurura ubavana mu buyobe barimo, ahubwo bo bakurura bakujyana mu buyobe barimo, ubuyobe urwanya, ubuyobe ubabwira umunsi ku munsi, umunsi n'amanywa, ariko ukagira ngo ntibumva. Icyo mbivugiye ni iki? Ni uko iyo wize ukuri ukakumenya ukagusobanukirwa, usobanukirwa neza ko uko kuri ntago ari uka buri wese. Kubera iki? Niyo mpamvu Kristo aratubwira ati inzira ifunganye, inzira yo kuri izabonwa na bakeya. Iyo tuyibonye rero tugira ngo n'abandi nabo barabibonye, barabizi, barabimenye. Kumbi kubera ko ari ya nzira ifunganye ntago ari buri wese ubibona. Buri wese ababona wenda uri mu buyobe ari wowe uri mu buyobe, ariko kubw'agakiza n'ubuntu bw'Imana twe tuba tubona neza ko abantu bari mu buyobe, tukababwira ati muze mu gakiza, muve mu mwijima, dore urumuri, ahubwo bagashaka kuzimya rwa rumuri ngo bagusubize mu icuraburindi. Ibyo ni ibintu nabyo maze iminsi nitegereza ndeba, nkaba mbabwira nti bantu muve mu bintu by'ubuyobe, muze mu gakiza, tubabwire ijambo ry'umwimerere, ukuri kuzababatura. Idini rero, idini kuki riri guta agaciro muri ino minsi? Idini riri guta agaciro cyane. Bimwe babwiraga ngo abantu ngo izere gusa, byizere ibyo tukubwiye, byararangiye ntibigifata. Kuki bitagifata rero? Ni ukubera ko twamaze kwinjira mu gihe cyo kumenya. Abantu bakamenya ibi biri kuba kubera iki, ibi byavuye he, bizajya he, mbese bigamije iki. Ni ukuvuga ngo igihe cyo kwizera gusa, wizera ibyo bakubwiye, cyararangiye. Ubu turi mu gihe cyo kumenya. Niyo mpamvu abantu bose babaza ibibazo, abantu bose barakangutse, n'ugisinzire nawe ni igihe. Akaba ariyo mpamvu tujya twibaza tuti, iyo witegereje abantu umunsi ku munsi, ukibaza umunsi bamenye imbaraga zibarimo, wa munsi ubwo Imana izafata umwuka wayo ikawushyira ku bantu, abantu bagakanguka bakamenya ko koko bafite imbaraga z'Imana muri bo, menya uwo munsi isi izatiswa bitigeze bibaho, kuko imbaraga ziri mu bantu. Iyo ubitegereje ukuntu bareba bagenda mu buyobe, wumva ugize ikigongwe, wumva wibaza uti Mana waretse nabo bakamenya ukuri, bakava mu buyobe, bakabona ukuri, bakabona urumuri. Ariko uwo munsi abantu bamenye ko bafite imbaraga zikomeye zibarimo z'Imana, bakamenya urumuri rubarimo, bakamenya umwuka w'Imana ubarimo, ukuntu isi izatigita uwo munsi, sinzi uko nabona uko nabivuga, kuko byanze bikunze turi kugenda twegera muri ibyo bihe by'uko abantu bagiye kuzamenya ukuri, kwa kuri kuzaba batura Kristo yatubwiye, bazakumenya. Nibakumenya rero nibwo ibintu byose bizaba birangiye, Satani azaba atsinzwe, ikinyoma kigatsindwa burundu. Kanguka rero uzabe mu ba mbere bazamenya uko kuri, noneho nawe uzagusangiza abandi. Ni uko nguko bizaza, ko dusangiza abantu kuri buhoro buhoro, kugeza abantu noneho wa munsi uzasanga abantu bari maso, barakangutse, bari mu kuri. Noneho dutsinde Satani n'abambari bose, kuko byanze bikunze iminsi ije hagiye gutegeka kwima ubwami bw'abanyakuri, Satani atsindwe bidasubirwaho. Murakoze rero, Imana ikomeze barinde. Shalom, shalom, shalom. Toda haba tov meyod.